hari gayizi mumeze mute nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru kuri misita joyinda icyo musabwa ni ugukora sabusikorayibu sheya komenti asigaye ubundi ibiganiro bikabagereraho ku gihe mutibagiwe n'akazogera kugira ngo buri inkuru yose ibagezeho ijye ibagereraho igihe buryo muzajya muyakurikirana gatanu kuri gatanu nkuko natwe tutazigera tubatenguha mu byo twiyemeje mwebwe ni ugukora ibyo ngibyo twababwiye mbere urimo ubagezaho amakuru ni misita juyinda nkuko bisanzwe reka amakuru tuyahere muri kongo kubw'umutekano mukeya uhari ubwo hatangijwe inama yagana ko ibintu byari bimeze nk'uko tisekedi ahora yiyambaza leta zo hejuru kugira ngo hagire icyo zakora kugira ngo umutekano uhaboneke kimwe nk'uko ahakana ko kimwe nk'uko ahakana ko muri Congo umutekano wakagombye kuba uhari ahubwo ikibitera ako ari emuventi turuwa kandi emuventi turuwa ngo iramutse ivuye ku butaka bwa Congo haboneka amahoro asesuye na emuventi turuwa nayo igatangaza ko mu gihe hataraboneka amahoro ko itagomba kuva muri ubwo butaka bwa Congo kimwe nk'uko hari amasezerano yigeze guhabwa kugira ngo babashe kugirana ibiganiro kugira ngo uduce tumwe na tumwe twa teritwari ko igomba kudusubiza m 23 nk'uko yari yaradufashe biba ngombwa ko kwidusubiza ariko byanze bikunze ni yubahiriza amasezerano tisekedi ahubwo byaje kuba ngombwa ko haza akaduruvayo gakomeye mu gihe ibyo ibiongi ngibyo byose bigitangazwa n'uko ibintu byari bimaze gukomera nk'uko byari bimeze ubwo tisekedi yahise avuga ko byanze bikunze mu gihe abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse nse ndetse n'abanyamurenge naba ko, naba ko bagomba kuva ku butaka bwe kimwe n'abasanzwe nabo bita ko ari abatutsi ko ntabo akeneye mu gihugu cye kandi mu gihe ko akire mu gihe agishinja ibyaha byinshi leta y'u rwanda ko ariyo iha sapoti emuventi turuwa ikagira imbaraga zo kugira ngo zigwanye faridese kimwe nk'uko faridese nayo ikomatanyije hamwe na na fda rero nk'uko bisanzwe reka amakuru tuyatangire reka amakuru tuyatangire muri goma ku bw'umutekano wakajijwe umurego kimwe nk'uko ingabo za za kongo zatangiye gufunga amabariyeri amabariyeri menshi cyane uko hagomba kuba umutekano usesuye kugira ngo hatagira ubinjira kimwe nk'ibisanzwe ariko ibyo ngibyo nta kintu byavuga joel rero laurence yavuze ko byanze bikunze agomba kuzatanga umusanzu kugira ngo hagire ikiboneka mu mwuga mukuru wa kisaza kugira ngo haboneke umutekano usesuye kandi byanze bikunze ko bigomba kuzaba kandi ko atazigera arutererana kimwe nk'uko bagiye kufatanya n'ingabo za sadek hakaza umutekano usesuye umuvugisi mukuru wo umuvugizi wa ambasade ya amerika nk'uko yabitangaje bishushanyije ko umutekano waho uko umeze ko yavuze ko byanze bikunze ngo emuventi turuwa ngo ifashwa n'u rwanda kandi ibi bintu ko bamaze kubishyiraho n'akadomo kimwe nk'uko bamaze kuvuga ko babimenye kera ariko ntibikagira bikagira ntibigire icyo bitanga amakuru nk'uko twiyemeje kuzajya tuyabagezaho gatanu kuri gatanu mwebwe icyo musabwa ni ugukora ibyo twababwiye yasigaye ubundi mukaryoherwa n'ibiganiro byacu he reka amakuru none tuyakomeze nk'uko bimeze komiseri w'umuvugizi wa komiseri w'umuvugizi wa sosiyete sevire yavuze ko byanze bikunze ko emuventi turi wayi itigeze iva ku butaka bwa kongo kandi ko itigeze iva i ahubwo bahora bahacaracara kimwe ko ingabo ziba ari nyinshi cyane zirimo zihashaka umutekano usesuye kimwe nk'uko ngo bamwe ngo zari ari igihe zibabangamira kimwe nk'uko uyu komiseri sosiyete sevire yo muri congo iherereye mu gace kabo na yavuze ko ibi bintu byanze bikunze ko bizamo akaduruvayo karenze ahubwo bikaba ngombwa ko umutekano ukazwa kandi ntibigire n'icyo bitanga ayandi makuru twabagezaho ni uko imitwe yitwaje intwaro ikorana na faridese byasubiranyemo ahubwo bikaba ngombwa ko haba urufayi rw'amasaso kandi ibi bintu noneho bikaba birengeje urugero bikaba ngombwa ko noneho ngo tisekedi nawe byamuyobeye kimwe nk'uko ingabo za ayarise yatangiye kuzitesha agaciro kandi ko ari n'uduce kimwe kimwe nk'uko ari uduce tumwe tumwe na tumwe ayarise yari yarafashe none ikaba ikaba byarayibabaje ikaba igiye kudusubiza M23 kandi ko byanze bikunze ngo igomba kuzafatanya na M23 sigaye bakavugwanya ingabo za sadek kandi akazagira igikorwa kizima zagize ziti mviti2ura ndizera koko amufite kandi nzi yuko ko mufite imbaraga zirenze mukorana n'ubwenge koko twigeze ku korana na faridese ko nta mbaraga zifite ahubwo niyo zigeze ku rugamba ngo zihunga bikaba ngombwa ko zita n'intwaro zazo kandi ziba zihenze baba baziboneye ku gihe kandi bikaba birengeje urugero amayandi makuru tugiye kubagezaho ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko ikigo cy'imari cya banki cya banki y'isi ko leta drc congo yari yavuze ko igiye gufata inguzanyo hafi asaga miliyari zingahe ko igiye gufata ayo mafaranga ariko bakaba bayihagarikiye ko itagomba gufata amafaranga itarabanza kugaragaza ibikorwa ibyo byo igiye gusobanuza mu byo igiye kuyamaza bivugwa ko kandi ayo mafaranga ngo nubwo yari agiye gufatwa ngo yari agiye kwitabwaho ku bagore bafatwa ku ngufu ndetse bakanangirika bakanabakomeretsa ko aricyo yari agiye kumara ariko ibyo ngibyo bakaba batarabishyiraho akadomo kayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekayisekay saro marisaronge marisorange kayisire marisorange uhagarariye u rwanda mu buvugizi bwe nk'umuvugizi wa nk'uko bisanzwe yatangaje ko ibyo ari byo byose yaganiye n'ubuyobozi bw'ubutegetsi bwa bw'ako ko bagomba gucyura izi munsi ziri mu rwanda zikaba nazo zarahoze zibyifuza kugira ngo zibashe kugera mu gihugu cyazo ahubwo ahubwo zigire icyo zikora bikaba ngombwa ko haba ibintu by'akaduruvayo zikomeye gusa kongoyo iravuga ko byanze bikunze nubwo bazazicyura bazabanza bakareba ko nta munyarwanda n'umwe urimo nk'uko bisanzwe noneho ibintu bikaba byakajijwe umurego reka amakuru tuyasorezehaha